tubahaye ikaze abakomeje gukurikira BTN TV. Uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola. Ingingo z'ingenzi z'amakuru turi buze kwibandaho ni izi zikurikira. Itangazo rya Ministeri y'Ubuzima riravuga ko abantu barindwi mu bari barwaye COVID-19 bakize kuri uyu wa mbere, abamaze gukira bose hamwe ni 297. Naho mu karere ka Nyaruguru barasaba abaturage b'aka karere kurushaho kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Naho Mukarwema utuye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Masoro aratabaza nyuma yahamaze igihe kirekire aryama ku musambi we n'umwana we. Naho hanze y'u Rwanda perezida wa Sena ya Ethiopia Keria Ibrahim yeguye ku mirimo ye ashinja guverinoma ya ministri w'intebe Abiy Ahmed kutubahiriza itegeko nshinga no gushaka kuguma ku butegetsi. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola. Ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki ya 8 Kamena 2020 mu Rwanda habonetse abandi barwayi bashya 12 ba COVID-19, bityo abamaze kuboneka mu Rwanda banduye icyo cyorezo bose hamwe baba 451. Ministeri y'Ubuzima ibinyujije kuri Twitter yasobanuye ko abarwayi bashya bagaragaye muri Rusizi, abo barwayi bose bakaba bahise bashyirwa mu kato ndetse nabo bahuye bakaba barimo gukurikiranwa. Ingamba z'icyorezo cya COVID-19 mu gihugu cy'u Rwanda harimo gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, kwambara agapfukamunwa n'amazuru ndetse no gushyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi. Hanyuma tuvuye mu Rwanda kubera icyorezo cya coronavirus twerekere mu karere ka Nyaruguru, aho umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru asaba abaturage b'aka karere kurusha aho kubahiriza amabwiriza yo guhangana n'icyorezo cya coronavirus, kandi mu mitwe bakikuramo ko iki cyorezo ari icy'abanyamujyi. Iyi nkuru ku buryo burambuye na Celestin Ntawirusha Amaboko. Mugiye muri iyi minsi ubwandu bw'agakoko ka coronavirus usanga arimo bugenda bwiyongera mu bice bitandukanye by'igihugu by'umwihariko mu karere ka Rusizi, ni nako abandi baturiye ku mipaka nabo bakomeje gukaza ingamba. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Bwanabitegeko Francois bavuga ko banaturiye umupaka wa Burundi aravuga ko coronavirus izanywa n'abantu itaza mu mwuka. Ahavuga ko bakomeje kurinda umupaka wabo kandi buri muturage ngo akabagomba kubigiramo uruhare. Navuga ko rero muri Nyaruguru ingamba zo kurwanya coronavirus zirakomeje, ndetse ubu ngubu by'umwihariko dushyize imbaraga cyane nyuma yo kubona ko indwara nyine ituruka hanze y'igihugu izanywe kandi n'abantu, ntabwo iza mu muyaga ntigira gute. Udushyize imbaraga cyane cyane mu kurinda umupaka, kurinda umupaka. Murabizi ko imipaka y'igihugu cyacu ifunze, amabwiriza arabisobanura neza. Keretse umunyarwanda ushaka gutaha wabaga mu mahanga cyangwa se umunyamahanga ufite uburenganzira bwo kuba mu Rwanda, uwo ngo ashobora gukoresha imipaka uyu munsi. Ariko imipaka akoresha ni umupaka izwi, hari umupaka w'Akanyaru, hakaba n'umupaka wa Nshiri. Aho ngaho niho bagomba guca kandi nabwo bagashyirwa mu kato mu gihe cyagenwe na Ministeri y'Ubuzima. Ubu ngubu uko binameze, mbere barazaga tukabakira mu kato ndetse bikaba ngombwa ko tubashakira n'uburyo bwo kubitaho imibereho muri icyo gihe bari mu kato. Ariko uyu munsi amabwiriza asaba ko n'uwo tuzashyira mu kato agomba kwishakira uburyo bwo kubaho. Uyu muyobozi kandi anavuga ko inzira z'ubusamo ziri muri aka karere wambuka umupaka ngo hari abasura n'abarenze umupaka bitewe n'amasano bafitanye, aba bose yabasabye kuba babiretse kuko ngo iki cyorezo atari cyo gukinisha. Ariko ntitwirengagize ko akarere kacu gafite ahantu hari umupaka navuga utabonwa n'ijisho, usibye kuba hazi ku buryo byaba byoroshye kugira ngo umuntu abe yawambuka. Na cyane ko buriya abaturage baturiye umupaka usanga bafitanye amasano n'abo hakurya y'umupaka, abakoloni baca imipaka, ibyo ntabwo barebye ko hari umuvandimwe uri hakurya y'umupaka. Sibyo rero ntabwo twabyirengagiza, tuzi ko bafite abavandimwe babo hakurya, bafite imiryango hakurya,
ariko icyo tubasaba muri iki gihe nkuko twihanganye mu kuva aya mabwiriza yajyaho kuva twaterwa tukihangana n'ubu ngubu dukomeze twihangane ibyo gusurana n'abavandimwe bacu bari hakurya y'umupaka ibyo tube tubigenje gake ibyo guhahirana tube tubigenje gake kugira ngo twirinde ko hari icaturuka hakurya y'umupaka kikaba cyaza kikatwanduza kikatwanduriza abaturage Ruhande rwa meya habitegeko Francois nk'umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru asaba abaturage kurushaho gutanga makuru aho yanabashimiye uburyo bagenda bagaragaza abagenda rwihishwa cyangwa se bambuka umupaka rwihishwa anavuga ko bagera kuri 12 batanzwe amakuru bashyizwe mu kato ndetse umwe agasanganwa agakoko ka coronavirus ndashima cyane abaturage kuko babigize ibyabo ku buryo umuntu arambuka umupaka bakaba bamubonye hari abo tumaze gufata tugashyira mu muhezo bagera muri 12 kubera abaturage bababona bakavuga bati witugeramo wituzamo uvuye hakurya kandi birabujijwe aho ngabo tukabafata tukabajyana mu muhezo bagafatirwa ibipimo hanyuma kubw'amahirwe kugeza ubu twapimye uwo twaje kusangana iki kibazo n'umwe gusa abandi kugeza ubu ngubu Imana yari ikiturinze ibi bivuze ko abajya bavuga ko coronavirus akenshi ngo ari y'abanyakigali cyangwa se rusizi nkaho igaragara ubu ngo ari ukwibeshya ahubwo ko buri wese agomba kurwanura urugamba yirinda aha niho yagereye yongera kwihanangiriza abagikora magendu avuga ko nta n'umuzihanganirwa hanyuma hari n'abandi navuga bari bafite ingeso itari nziza yo gukora ibintu bya magendu ibyo byo rwose ndasaba nkomeje turabazi turaziranye turaturanye ndabasaba rero nkomeje ko muri ibi bihe nubwo magendu itemewe muri ibi bihe ho kuba wabigerageza byafatwa ku bundi buryo uyu muyobozi w'aka karere kandi ka Nyaruguru arongera gusaba abaturage kurushaho kubahiriza ababwiriza dore ko ngo harimo amwe n'amwe agenda agorana n'ubwo ari abagenda batabwa muri yombi urugero ngo henshi aracyagaragara utubari akongeraho nabo usanga kwambara agapfukamunwa ari bake ugereranije n'abagombye kukambara cyangwa se nabo bireba bamwe usanga bigira abantu b'indeba Celestin Nawirusha Amaboko BTN TV Arakoze mugenzi wacu Celestin Ntawirusha Amaboko naho Mukarwema utuye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Masoro aratabaza ngo nyuma yaho amazi igihe kirekire aba mu nzu yasigiwe n'ababyeyi be ahiye inzu isakajwe amabatane n'ayashaje akaba aryama ku musambi we n'umwana we ngo abayobozi bakaba ntacyo bamufashije kandi nyamara yarabagaragarije iki kibazo inkuru ku buryo burambuye na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi uzima mubaye igihe kishi cyane kishi cyane rwose abandi barabubakira abandi bakabafasha bakaba icyo barya ndabwirirwa ntajya mu buriri ese abayobozi binaha ko basuzugura mituweli ndayifite abayobozi binaha barasuzugura barasuzugura gute ndore rwose ubuha iyi ni inzu yo ku muhanda koko nkuko abayobozi b'irindo babivuze ubu iyi ni inzu yo ku muhanda koko Ahani ni dore no dore no kurana na dore na cana rumu. Iyi inzu itagira icyumba. Eh. Rwose ngi ikintu kimbabaje. Mbabajwe na ninzu. Iyi nzu ntimpiriye. Nkubu baravuga bati nimworere udutungo. Udukwavu, udukoko, umuntu atkorira he na turaza hehe. Nkuko bavuga ati Nago dushaka umbakecu ko barana n'amatungo. Mukarwema Clementine ni umubyeyi utuye mu murenge wa Masoro akaba ari mu majyaruguru y'u Rwanda ho mu karere ka Rulindo. Atuye mu nzu iri ku muhanda neza. Aho avuga ko iyi nzu ayigereranya n'inkoroboyi arenze atuyemo isakajwe n'amabati atarenzane niyo atekeramo ni nayo aryamamo hasi ku musambi akumbaga yewe n'umwana we. Avuga ko buno buzima bubayemo igihe kitari gito ngo dore ko ino nzu abamo yanayisigiwe n'ababyeyi be ngiye imvura iguye iramunyagira akaba ari cyo hera hatabaza ngo dore ko ubuyobozi bwanaje kumusura bukareba ubuzima bayeho ngo ariko bukagenda bukarenzaho utwatsi ntihagire icyo bubikoraho
ubusubije burabwo mitiweri none se abayobozi binahako basuzugura mitiweri ndayifite abayobozi bina barasuzugura barasuzugura gute ndoro rwose ubuha iyi ninzu yo kumuhanda koko nkuko abayobozi birindo babivuze ubu iyi ninzu yo kumuhanda koko umva waje waje numva najya se iki kibanza ibiki kibanza n'ukuvuga ko gitavamo inzu kobaje se bakahareba noneho bakahapima turabona hamwe umuturanyi bafite umuriro w'amashanyarazi amatsinga guca iruhande si nk'ibyo byose se wowe yabavuze ibikorwa by'iterambere wumva iki numva iki wamubyeye ubu rwose ubu nara n'uwo muriro rwose barebye kugira ngo bawushyiremo birabayobera icyifuzo cyanjye ni ukubura inzu mbamo iyi na dore yaka n'inkoroboyi waharo kugira ngo iyi nkoroboyi mburaho ndyama koko njye icyifuzo cyanjye nifuza ndashaka inzu ubu si ufite ibyumba bingahe nta cyumba kirimo reka turebe injira rwose witinya kwinjira ma ureba ntureba aho mena ntureba aho ndyama n'akana kanjye koko ubuse utekereye ahanini dore ni ukurarana dore na rumwe iyi inzu itagira icyumba rwose ikintu kimbabaje mbabajwe n'inzu iyi nzu ntimpiriye nk'ubu baravuga bati nimworore udutungo udukwavu udukoko ubu natworera he naturaza hehe nk'uko bavuga ati ntabwo dushaka amakecu ko barana n'amatungo uryama ku musambi dore ni ku muranda wiyorosa iki se dore agashuka ngakariya niyorosa ubuzima bubayeho mu gihe kingana gute ubu buzima bubayeho igihe cyinshi cyane kishe cyane rwose abandi barabubakira abandi bakabafasha bakabaha icyo barya ndabwirirwa nkajya mu buriri yewe data we icyo kibazo rwose mana yanjye ari n'urindo nari kuzakurura ibi bimuga byanjye nkagerayo nkagera nkatangije icyo kibazo abari rundo baraje baraharebe pe baraharebe rwose ariko ntacyo bamariye barafasha abandi ngewe reka da kandi bazi ko ndi ikimuga urumva naberetse ubu bumuga bwanjye ubana n'ubuhe bumuga dore ibirenge reka nkumva ubu ndi ikimuga ubu nta n'ubwo wakwambara udukweto udukweto ndadufite ariko reka da habe kwambara udukweto reka da ndazambara bikaramuka byagagaye usibye kuba ashaririwe n'ubu buzima abayeho binagarukwaho n'abaturanyi be aho bavuga ko ngo ubuyobozi busa naho bwamwirengagije imibereho y'uyu mubyeyi dore ntako imeze ari aho atishoboye ari uko gusa kandi ureba ari ikimuga kitishoboye ikibazo ubuyobozi burakizi ubuyobozi burakibona n'abayobozi barahaca bakareba ariko nta kintu bagikoraho abayobozi ba hano babasuzugura abayobozi b'inaha nta kintu batubebaho ntabwo tubabwira ibibazo byacu ngo babyumve none se iyo ubona nk'iyi nzu ituye ku muhanda kandi abayobozi barayireba barahaca bakareba ariko ntibagire ikintu bayikorera twebwe tubona tutumvikana hari nta jambo tugira mwumva hakorwa iki twebwe ubuvugizi twumva twakora ni uko mwagenda mukatuvugira nk'abantu batishoboye nabo bakabona imibereho myiza bagatura neza umubyeyi uba mu nzu y'amabati atatu n'ubundi bwo niyo yahozemo niyo se yamusizemo ntago batwubakira ngo tugire ishingiro murasaba iki turasaba kugira ngo batwubakire neza tubeho neza tubone imibereho myiza si ubu mituweri yo murayifite mituweri yo nta niyo dufite mu gukora iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Masoro kuri telefone ngendanwa ntiyabasha kuboneka tunahamagaye umuyobozi w'akarere ka Rulindo Bwana Kayiranga Emmanuel nawe ntiyitaba telefone yacu gusa tukaba tugikurikirana iby'iyi nkuru ubwo baragira icyo badutangariza
tukazakibagezaho mu nkuru zacu zita BTN TV imureheho mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Ndindahiro Valence Papi. Reka dukomereze amakuru y'ikinyarwanda hanze y'igihugu. Perezida wa Sena ya Ethiopia Kerya Ibrahim yeguye ku mirimo yashinja guverinoma ya Minisitiri w'Intebe Abiy Ahmed kutubahiriza itegeko nshinga no gushaka kuguma ku butegetsi. Kerya Ibrahim wari perezida wa Sena muri icyo gihugu yavuze ko adashaka gukomeza kuba umwe mu bagize leta iri kwangiza itegeko nshinga na guverinoma y'igitugu. Ethiopia yagombaga kugira amatora y'abagize inteko ishinga amategeko muri na mu mwaka ariko yarasubitswe kubera icyorezo cya coronavirus. Byatumye haba icyuho mu itegeko nshinga kuko guverinoma iriho izacyura igihe mu kwezi kukwakira uyu mwaka, kandi inteko ishinga amategeko ikabigira uruhare mu ishyirwaho rya Minisitiri w'Intebe. Kuwa mbere Minisitiri w'Intebe Abi yabwiye abadepite ko adashyigikiye igitekerezo cyatanzwe na bamwe cyo gushyiraho guverinoma y'inzibacyuho mu kwakira ubwo guverinoma yemerewe ikaba zaba icyuye igihe. Madam Kerya weguye n'umunyamuryango w'ishyaka Tigrayan People's Liberation Front rimaze iminsi ritajya imbizi n'irya Minisitiri w'Intebe Ahmed ryitwa Prosperity Party. George Floyd nanone kandi uheruka kwicwa anizwe n'umupolisi muri Amerika uyu munsi nibwo aza gushyingurwa muri Texas ku isaha y'isatanu zaho. Uyu mujyi ni uyu munyamerika w'umwirabura wari ufite imyaka 46 yamaze igihe kinini cy'ubuzima bwe mbere yo kwerekeza muri Minnesota muri Minneapolis aho yaje gupfira mu byumweru bibiri ibishize. Imihango yo kumusezeraho ikaba yarabaye muri Caroline y'Amajyaruguru aho yavukiye muri Minneapolis ndetse na Texas. Abagera ku 600 nibo baje kwakira umurambo we imbere ya kiliziya aho aza gusezerwaho bwa nyuma n'umuryango we. Imyigaragambyo ikaba yarakomeje no ku munsi w'ejo kuwa mbere aho intera rimwe ubutabera kuri George Floyd ubuzima bw'abirabura nabwo bufite agaciro. Ejo kandi Derek Chauvin wamuhitanye akaba yaragejejwe bwa mbere imbere y'urukiko. Ayo niyo makuru rero twari dufite hanze y'igihugu, ariko ntitwasoza tutarebye imibare y'abanduye COVID-19 ku isi muri rusange ngo byifashe bite. Kuri aya masaha abagera kuri 77,217 n'abantu 207 abo bose banduye icyorezo cya COVID-19 yinjiye kuri iyi si mu kwezi k'Ukuboza umwaka 2019 yahereye mu Bushinwa, naho abagera ku 499 n'abantu 95 bamaze guhitanwa n'iki cyorezo, mu gihe abagera kuri 3,553 n'abantu 202 bamaze kuba bakira icyorezo cya COVID-19. Reka tubibutse rero ingingo z'ingenzi z'amakuru twibanzeho ku batatangiranye natwe. Itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima riravuga ko abantu 7 mu bari barwaye COVID-19 bakize kuri uyu wa mbere, abamaze gukira bose hamwe ni 297, naho mu karere ka Nyaruguru barasaba abaturage baka karere kurushaho kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Naho mu Karwe mutuye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Masoro aratabaza nyuma yaho amaze igihe kirekire aryama ku musambi we n'umwana we. Naho hanze y'igihugu twabonye ko perezida wa Sena ya Ethiopia Kerya Ibrahim yeguye ku mirimo ye ashinja guverinoma ya Minisitiri w'Intebe Abiy Ahmed kutubahiriza itegeko nshinga no gushaka kuguma ku butegetsi. Ndabashimiye mwe mwese twabanye mu makuru yo kuri uyu wa kabiri, aho nshimira itsinda rinini ryamfashije kuyategura, nshimira Karera twafatanyije gutegura amakuru ndetse na Irene Ismail waruri ku buhanga bw'ibyuma. Nkomeza no kubararikira gukomeza gukurikira BTN TV n'ibiganiro byabo. Nge mwari kumwe nanjye n'umufasha Fabiola.